uredubugiwe hagati yanjye na Brazil nta rukuta n'uru na rumwe rurimo amafaranga yanjye hatabuzeho n'icumi ejo yarayamaye yarayakohereje yarayamaye niwe wakwihamagariye njyewe message narayibonye arangije arampamagara turicara ansobanurira ABCD muri kumwe yes ariko nkanje nka Théogène ibintu yambwiye nibyo sinjya nifuza ibyo ntakobokeye Théogène Prezide wacu mukozi w'Imana mirimo akora nta wundi muntu ujye uyikora sikiyo nizo iyo mibare niyo ugomba kuba wari kubarisha sinzi wabajije gute nizo wari gutanga kuri iyo mibare niyo wari gutanga kuri MTN ukababaza ko kuri iyo mibare ko nta mafaranga baba babonaho ariko umura ntaco ndi kubikurikirana ndi kubikurikirana by'ukuri nizera ko bizocamo nta ntambara n'iyi n'imwe iri hagati yanjye na Brazil nta n'indi zabaho uwo mugira n'ikibazo uzana n'ibimenyetso wabizanye hano ku Rugendo TV urabigaragaza uyu munsi uvuze ko ari message yakohereje nayo urayitugaragariza none se message iruta ko amafaranga nyafite hano n'iyi negere tuyakirira hano tuyarebe uhedere ngaya yanyishuye ntabwo ndi kuyafata neza ntabwo mbi cy'ingenzi ngaya ubundi sinangoma sije wiyemereye ko yanyishuye eze nzagaruka guhindura ngo ntayo yamaye umubaza bivuze ngo niba yemeye yawe hari nandi ashobora kuzemera atarayamwe nirindeba nta muntu mbereye umuvugizi uko yampamagaye njyewe ntekereza nk'uko yabimbwiye Brazil agira akazi kenshi niyo rero ndi hano kubwira abantu ngo bakizwe bajye bakizwa hari ikindi nzira si ukuri kwinshi nkoresha narababwiye ngo nzemera nkuzire Brazil yakurikiranye ikiganiro ku Rugendo TV hanyuma se cyangwa baranamuhamagaye bati reba ikiganiro hanaha abo wahamagaye gukora ibiganiro ikindi numvise hari uwavuze ngo Brazil n'umwe mu bagize uruhare rwo kumenyekanisha ntagari ibyo njyewe ubu tuvugana umunsi w'ejo isaha y'isaa 7:45 nigeze nzahanerega ntimwigeze munyitaho nyamara igihe kizagera mu nyumva hari abantu bacishije nongere mbisubiremo bakorana n'imbaraga mbi za Satani noneho mwibuke ejo bundi ngaragara nsaba imbabazi ko natukanye nyirabayazana wo gutukana kwanjye ni niwo murongo bundi hari igihe kwihangana bikunanira ugashiduka watombotse sibyo yego ni gute ufata umuntu muzima ugatera kamera ukabika umuntu yapfuye mutabare runaka arapfuye kandi habe no gutokorwa rero ndasaba ribu rwose nanjye ndi umunyarwanda ukeneye kuvuga nanjye banyumve izi channel na benezo bashikirizwe urwego rw'ubugenzacyaha ribu babikurikiranweho noneho bajye banasobanura njye naramuhamagaye kuri telefone ndamubwira rero muvandimwe njye mvuyeyo ndungurutseyo bundi utaragerayo ngo bakwambike iriya mpeta iri ikozwe mu buryo bubiri uyambare wumve uburyo bimera buriya rero abantu benshi iyo bidegembya hano bisanzura kuri izi mbuga nkoranyambaga baza bakivugira ibyo bashaka ndagira ngo mbamenyeshe ko hari abantu bari ahandi hantu baturije aho ngaho barimo bagororwa rero aba bantu bakeneye kujya kugororwa bakagaruka bafite umurongo w'ibyo bavuga yego Rutayisire yakoreye ya impanuka ugatinyuka ugafata ifoto y'umuntu ukandikaho rip mu byukuri ubugamije iki abamukunda urabahabya ya cyane sibyo cyane abamwumva bamushigikiye ubabikamo ikindi kintu
ngo ese koko Rutayisire yapfuye. Ndabasuhuje kandi mbifurije kumererwa neza mudukurikiye muri mu bice bitandukanye, waba udukurikiye uri mu Rwanda na udukurikiye uri hanze y'u Rwanda. N'urugendo TV nitwa Nepo, turi kumwe na n'umuhanuzi Nibishaka Théogène. Muramuzi, muramukunda cyane, mumukunda muri mu bice bitandukanye, hari n'abamukunda muri mu Rwanda n'abamukunda muri hanze y'u Rwanda. Ubwo turavuga abumva ururimi rw'Ikinyarwanda muherereye mu bihugu byo hanze, abanyarwanda, abanyamurengi, abarundi, abagande, aho uri hose wumva ururimi rw'Ikinyarwanda. Tuguhaye ikaze muri kino kiganiro. Umuhanuzi Pastor, nje nzamwita Pastor, narabikubwiye ukigera hano urambwira ngo Pastor iho yabo biretse. Ntago ndi Pastor. Yoshe nmeze gute? Isaho. Ntago ndaba Pastor je. Uri umuhanuzi. Sinjya niyita icyo ntaricyo. Ndi umuhanuzi ntago ndi Pastor. Uraye buri akantu abantu benshi bakunda kugiteranya umuhanuzi n'umupasteur. Ngo abantu yita muhaye titire muraguruka muraserere. Jewe ndi umuhanuzi, ndi umuvuga butumwa. Ntago ndi Pastor. Yego. Uyu munsi rero twongeye kugirirwa umugisho kwa tugufita no ku Rugendo TV. Twakoranye ikiganiro mu minsi ishize, iminsi nk'ine ishize itatu. Abantu bacyakira mu buryo butandukanye. None mito numva nagira n'amatsiko ko nakubaza wowe kuri wowe wabonye abantu baracyakiriye gute? Ikintu cyanshimishije ni bitutsi bantutse. Abandi birababaza? Oya, iriga bura reka nkubwire. Abantu bajye babanza bumve. Yego. Abantu bajye babanza bumve. Mu mpano ngira ntago njya niyoberanya. Iyo mbabaye nza mu yindi shusho. Ariko niyo nishimye nabwo nza mu yindi shusho. Ku buryo se wishimira ko wagutuka? Ni ukuri kose. Icyo kintu cya mbere cyanshimishije. Ariko kandi kinyigisha n'ikindi. Kimeze gute? Hari abantu badafite gahunda yo guhinduka. Niyo wabatogosa ugacana inkwi nk'izatwika itanura ry'amatafari. Wewe werekanye ikimenyetso kibyabaye. Aho kugira ngo abantu bakumve baragututse. Uhita wibaza abo bantu ubundi ni bwoko ki? So bari kwandika bati ese burya siko twitonze twahumuka. Ariko amatopita nk'igihumbi. So icyo cyatumye ntekereza ikindi. Dufite abantu rero batazigera bashya ngo bumve. Then byanyeretse uruhande rw'abagomba guhinduka n'abamaramaje kudahinduka. Icyo ni kimwe. Icya kabiri, komanteri zagerageje guhinduka. Ndumva narebyeho nsanga zabaye igihumbi. Igihumbi magana atatu. Igihumbi na magana atatu. Ntekereza ko izo komanteri ntago biba byoroshye. Zo ntago nazisomye, nagerageje gusomaho nkeya. Yego. Ariko mu by'ukuri hari abandi banditse bati nyamara nanjye na runaka. Yego. Urumva hari abagerageje kugaragaza nabo ko ko bababaye babuze ibyabo. Yego. Nicyo nabonyemo. Ikindi kandi nabonyemo komanteri ivuga ngo Penina ihangane. Imana izakurenganura. Yego. Byibura iyo nayo yamuhumuriza. Cyane ko ntago ndi umucamanza, umuntu wese azabazwa ibye. Komanteri nyinshi zagaragaraga zivuga ko Théogène, bavuga ngo ko uyu munsi muhanuzi Théogène, ko nari nzi ko uri umwe mu bantu bavuze ko atongera kuvuga ku bandi bantu. Ngugarutse gute? Njye sinari nabizi ibyo bintu. Erega kuvuga ku bantu biratandukanye, harimo imivugire itandukanye. Kuvuga ku bantu hari ukuza. Hari ukuza uhimba ibintu kubita hariya. Wakumva bavuze ku muntu nawe ukaza wiruka uti yerere yerere. Yego. Sinshaka kubona abanyamahanga babatuka. Niko Bibiliya ivuga. Kuvuga ku muntu ubundi ni iki? Nukubona abantu batatse umuntu nawe ukaza ugasubyamo. Yego. Ntabwo rero ariyo conteste najemo. Sibyo. Bira ntago ari ukuvuga ku bantu. Kuvuga ku abantu bamenye gutandukanya kuvuga ku bantu. Biraza ni ukuvuga ku muntu. Neza bagira ngo hanyuma se bigende bite? Ese ubu
ko byibura commentaire zahindutse uyu munsi Penina bafatwa nk'igiki hari n'abakimufata muri ya sura akazi kaberegaje w'ibyo ntibinandeba ubundi mu magambo make umuntu ni iki wenda nkanje jewe abantu batanu nakomeza no gutekereza ibintu byinshi jewe ubu tuvugana munsi wejo isaha y'isasaba n'iminota 45 ikibazo cyanjye na Brazil cyashizweho akadomo buriya saa saba na 45 yego twebwe twakemuye ikibazo cyacu nk'abagabo kandi tugikemura nk'abakristo ikindi kandi tugikemura nk'abantu baza kuri izi mbuga nkoranyambaga uridu ubu tuvugana nta deni habe n'igiceri cy'5 Brazil amfitiye yari yakwishyuye kuko ari ukuntu umuntu agusobanurira ibintu abahanga baravuga ngo agahwa kari ku wundi karahandurika Brazil yagize ibibazo byinshi ariko privé ku giti cye noneho akazi nako karamuvanga noneho na kwa kwirukanka za circulation n'ibindi byinshi Brazil yagize gutya agura n'umuntu ikibanza noneho arangije cya kibanza kigura n'ubundi cyari cyaragurishijwe yirukanka rero mu bintu bimushushe umutwe njyewe nkanjye ufite amatwi yumva yaransobanuriye ndumva sibyo amyereka procedure ingendo uko zubatse uko ibintu byagiye bimuvanga n'ibindi bisa nabyo uredu bugewe hagati yanjye na Brazil nta rukuta n'uru na rumwe rurimo amafaranga yanjye hatabuzeho n'icyicumi ejo yarayamaye yarayakohereje yarayamaye niwe wakwihamagariye njyewe message narayibonye arangije arampamagara turicara ansobanurira ABCD muri kumwe yes ariko nkanje nka Theogene ibintu yambwiye nibyo nibyo gute nibyo gute ibintu yansobanuriye nibyo ayo guhaya ni ya 200 na ayanje udakuyeho ni cyatanu kandi impamvu yansobanuriye yatinze kubikora nibyamwibagije nibyamuvanze nasanze nanjye byambaho none ko baguteraga amabuye akagutoka muri komandira ati wagisambuwe hari wakoresheje ijisho jambo ngo mwabisamba umwe ngo mureke kubeshyera Brazil ngo ntabwo abone amafaranga buri kuyaguha bo erega je hari ikintu nemera ushobora gutuma umuntu iby'umutumye bikamugwa mu ntoki sibyo cyane urumva niba wenda kamvuge ngo ikosa yakoze ntago yigeze abinsobanurira sibyo ntago yabinsobanuriye ngo amamagara abinsobanurire yaricecekeye wenda aravuga ati tewo ntazabimenya n'uwamutumye wenda ntago azabigira birebire wenda yishiramo muri we ko igihe azayabonera azayama kambwira ati wenda hari ubutumwa bwawe mfite ariko sorry wihangane hari ukuntu rero umuntu yicecekera cyane ko nta n'ikibazo cyari hagati yanjye nawe gikomeye kuba yaceceka yarafite bo hari ukuntu wizera umuntu iki kintu ngisobanure dispose ko Brazil yanyize yaravuga ati byari byo byose tewo igihe cyose nzamuhamagarira nkamusobanurira ubutumwa cyangwa ikindi kintu runaka abo bantu babaho ko wizera umuntu ukavuga uti uyu n'uwanjye uyu igihe n'igihe isaha n'isaha uko bizagenda uko ariko kose igihe nzamusobanurira azanyumva ntekereza rero nk'uko yabimbwiye nibyo yishizemo kandi nanjye byambaho ko natwe hari abo twizera tukabafata nk'inyangamugayo zacu cyangwa se nk'inkoramutima zacu so abifata muri iyo conteste ejo rero aramamagara arabinsobanurira mbwira buri kimwe hari impamvu rero zo kuba twari gutera kamera cyane ko naho twari turi nta nizo twari dufite ariko nge ndamwumva nk'umuntu w'umugabo abagabo bagira ibintu bi amafaranga agira inzira nyinshi agira ibintu byinshi bituma yapfapfanira mu biganza byawe kandi wenda ntufite
ntufite muri wowe kuguhemukira uwo muntu cyangwa kumuryutwe wenda ibintu bikagenda bigatinda bigafata izo ntera cyane ko wenda mubo yari yizeye badashobora kuza kuri izi mbuga nkoranyambaga Brazil yari yizeye ko ntagaragaramo ntazamo ariko nawe nanjye namusobanuriye impamvu naje namusobanuriye impamvu naje nuko bateye penina mabuye hafi no gufata imipanga hafi no kumugonga uvuga ni ro mugende gakeya ibyo uyu mugore avuga wenda we nubwo adafite ibimenyetso ariko ngewe dore bizibiti yego ntekereza rero ko Brazil yakurikiranye ikiganiro ku Rugendo TV hanyuma se cyangwa baranamuhamagaye batireba ikiganiro hanaha abo wahamagaye gukora ibiganiro ikindi numvise hari uwavuze ngo Brazil numwe mu bagize uruhare rwo kumenyekanisha ntagari byo ntagari byo kuko ibiganiro dukora ni showbiz nta muntu guhamagara atagufite minyungu abantu bajye bavugisha ukuri ni nabyo nzira buriye ngo buriya ngo twamenye ko Brazil ari wagize uruhare rwo kumenyekanisha Théogène oya ntago kinyamakuru zaburi ari cyo kinyamakuru cya mbere nicayeho uravuze ngo yaraguhamagaye murahura muraganira akwishyura n'amafaranga yawe ayo bari baramwohereje anga kuyaguha bitengwa n'impamvu ntago yaguhaye bitengwa n'impamvu ntago yambwiye ntago yanze kuyama ahubwo we yansobanuriye impamvu Impamvu yarazi gusobanuye ariko uyo mafaranga yo yayakiriye nge ndayafite okay yari yayakiriye none ko abantu benshi bandikaga muri comment ravuga ngo muramubeshyera ntayo yakiriye oya uyu munsi wa muntu noneho turamwizera ayakira ntibari bahari sibyo kimwe nkuko ayampa nta muntu waruhari anyishura nta muntu waruhari sibyo rero abantu babagabo babiri ubundu bwabo kuko buriya hari abantu babafunga mutwe muri iyi si sibyo munaka gufungana umutwe ukamubwira gafunga umutwe so rero iyo abantu babagabo babiri bahuye afite impamvu yampamagaye ansobanuriye ibyamubayeho nkanje nk'umugabo mugenzi we ndabyumva icyakabiri nabyumvise nk'umukristo icyagatatu nabikuye kuri we mbyishiraho ubundi iyo ufite amatwi yumva ugasesengura ukumva ikibazo mugenzi wawe yagize uramwumva so ni nayo mpamvu rogende hano kuvuga ngo vita mimi na Brazil imeisha aho ngaho rero abantu bahita bajya mu rujijo cyane ni nacyo kiba cyanzanye hano kugira ngo mbabarize uravuze ngo ibyamujye yararangiye ariko mu byukuri mu gihe wafataga kwakoraga ikiganiro abantu bakaba bumvaga ko ibyo uri kuvuga ari ibinyoma ubwo se wasanga ari amafaranga ya penina yafite uye mubaza umubaza kuri imwe bya penina yakubwiye ngo iki ntago nabyinjiyemo bundi hari urugi ntajya nkingura hari ahantu mba ntashaka kwinjira so ikibazo cya penina na Brazil akakanya nta murongo ngifitiye nta n'igisubizo ngifitiye nkuko we yampamagaye sibyo akambwira ati mutumishi sorry nibyo nubwo wenda byagenze kuriya umbabarire ko nagize erreur yo kutagusobanurira ibyabaye ariko nubundi muri nge nari narazirikanye ko nzaguhamagara sibyo rero niba umuntu aguhamagaye akavuga ati ndirengera ingaruka z'uko wagiye kuri kamera n'undi wese yajyayo n'undi yajyayo ariko twebwe turi abakristo so reka turangizanye ikibazo kiri hagati yanjye nawe ansobanurira buri kimwe cyamubayeho ko ndi umuntu wumverega kibundi ndumvikana rero mbyumvise nkanjye ndambiha agaciro ndamubwani sorry kuri yuma ahubwo ikosa nje mushinzi ikosa yakoze kutampamagara mbwira ati rero hari ubutumwa bwawe bwageze mu biganza byanjye ariko naje guhura na ereri gutya na gutya na gutya none ihangane ningira umugisha uzabona nguhamagaye we ikosa mushinja nuko yicecekeye bigatuma rero biza kuri iyi mihanda sibyo kandi wenda bandika bandi kuko bashaka ibyo ntibinandeba ikingenzi niba twaje hano tukerekana ko dufite intambara intambara ikarangira tukwiriye no kuza kugaragaza ko ya ntambara yagize gute yarangiye nge rero yansobanuriye nk'umugabo mugenzi we ndamwumva nsanga ibyamubayeho nanjye byambaho sibyo kandi impamvu yansobanuriye ntashaka zimwe na zimwe gusobanura hano icy'ingenzi nuko yanyishyuye
mu yandi magambo nta ntambara niyi nimwe iri hagati yanjye na Brazil nta nindi zabaho. Uwo mujyana ikibazo uzana n'ibimenyetso wabizanye hano ku Rugendo TV urabigaragaza. Uyu munsi uvuze ko ari message yakohereje. Nayo urayitugaragariza? Nene se message iruta ko amafaranga nyafite hano niyi. Negere tu yakire hano tuyarebe. Negere ngaya yanyishwe. Ntabwo ndi kuyafata neza. Ntabwo mbi kingenzi ngaya. Ubundi sinangoma. Sije wiyemereye ko yanyishwe. Ese nzagaruka guhindura ngo ntayo yamaye. Yakwishyura ngahe? Ayo yarafite. Ugaragaza hano wagaragaje ibihumbi 210 kandebe neza aho byanditse kuko ndabifite hano ibihumbi 206. Yeah, nateka ari 206. Kandebe ibihumbi 210 660 yoherejwe kuri president Ntaganzwa. Ayo no yaguhaye? Yes. Erega nepo niba njyewe teoshene ndu mukozi w'Imana ndu muhanuzi bamwe bemera abandi barwanye yego niba njyewe ubundi nje nkiyemerera ko nta kibazo kikiri kikiri hagati yanjye na Brazil ndumva nta zindi mpamvu nta zindi mpamvu none niba yanyishuye se tu mbere se wari wabanje kuyamusaba wenda mbere yamusaba utaraza kuri kamera yari yaguhaye oya hari ibintu nshaka ko ntashaka kongera kandi kugarura sibyo impamvu nyamukuru yanzanye kuri kamera ntago jewe narinje sinzi niba abantu barakurikiranye ikiganiro abantu bashobora ko baravuze bati ese nibishaka nawe aje gusenya Presile ntago ubundi ukuntu jewe nteye iyo uriho singiza umuntu singiza ugasingiza ugasingiza wa muntu waramufashe nka marayika buriya iyo bataza gutuka Penina ngo bamuhindure umusazi kuri ruriya rwego hafi no kuba bamusanga niyari bakamutwikira mu nzu ngo arimo arasebye umuntu buriya njye nari nariyakiriye niko njye ubundi mbaho urumva icyo nakoreye biriya bintu ntabwo kwari kugira ngo Presile abyumva nyishyure oya nicyo nanye nibajije oya nta naho binahurira icyatumye mbikora nashakaga kwereka abantu ese umuntu wo gusengwa utari uwiteka ninde ko mbona abantu bakoma amashyi bagasingiza umuntu bakamufata nk'uwera wa Isirayeli baba bagamije iki reka njye mbereke kuwo mwita umukiranutsi afite icyaha urumva niyo mpamvu ubundi yanzanye so rero niba we yemera ko yari afite ikibazo hagati yanjye nawe akampamagara akamereza ibyo na ibyo yagombaga kumereza ni nanjye ukwiriye kugaruka hano ngatangaza ko nta kibazo n'iki na kimwe kikiri hagati yanjye na Brazil ikindi kandi nuko nkanjye nk'umuntu w'umugabo kandi mukuru nanjye wumva ibibazo yasobanuriye impamvu impamvu ndazumva turababarirana ikosa we yakoze nuko yacecetse kurinda ubwo urumva mu mutima habamo ibintu byo kurenzaho bimwe nyine turenzaho ngo umurenzaho wera maje kurinda ubwo biza hano nyine kuri iyi mihanda bikarinda ubwo biturika ariko aka kanya nkanje namubabariye maze kumva neza ubusobanuro bw'ibyamubayeho ampaye so vita tuko wakati mimi na Brazil vita imewisha ni byiza cyane ndetse nanishimye kuba wenda nubwo wanze kubivugaho ariko impamvu kenshi abayisa nayo kwa wowe ikiganiro wakoze ugaragaza unavuga ubuhemu yawukoreye nubwo atabyitaye ariko wowe byakubabaje icy'ingenzi nuko intambara yarangiye ikindi nta dena mfitiye kandi hirya y'ibyo nta rundi rubanza ruri hagati yanjye na erega njye ntago ndi umwanzi wa Brazil nuko wenda sinzi umugabo nari mbona ngo nibari yadahi nibari yadahi ibindi si ntibinandeba ahubwo ubundi reka mbabwire rero mu gihe cyose habonetse umuntu uza akavuga ibintu kuri nibishaka Theogene akerekana ibimenyetso yego nta muntu n'uyu n'umwe utakatababaye abantu bajye birengagiza amarangamutima amafaranga si nyakweretse yego sibyo so intambara hagati yanjye na Presile
ntayirimo kandi kindi hagati yanje nawe no mu mibanire isanzwe hagati yanje nawe nta kibazo nigeze n'ubundi mu buzima busanzwe ngirana nawe sibyo ahubwo dayimoni satana ajya gutera Brazil hagati yanje nawe wenda kakantu nkavuge kadafite aho gahuriye na saga y'amafaranga cyane ko ubundi nari nahingiye nde inde nari navomeye inde nari nahiriye inkaze uriya numugisha bibiri yivuga ngo muzonka amabere y'abanyamahanga muzonka amashereka y'abanyamahanga niwe umuntu yarandebye akanyikunda akavuga ati nkakugurira isukari bigaca hariya anyway nta kindi yancaga niki naguraga ubundi niki tugura njyewe na Brazil niki twaguraga nuwa yanyoherereje ntacyo abona ashuko tebyira ngo yagukanze none niyo yankanze se mwigeze mu mubona avuga wasanga mu gihe mwahuye suze ko mwahuye mukaganira oya ibyo twaganire we ikiganiro kiragati yanjye nawe ni impamvu z'ibyamubayeho kandi abimbye nabyumvise kuki se ntabyumva nase ubugiye nta makosa nkora njyewe ntahe Yerusalemu kandi naho bari kurwana Isiraheli mwaje mutubwira ngo ni umurwa w'amahoro nago bameranye nabi imunsi nago wari umurwa w'amahoro se ariko bitebyaga oke twigarukire icy'ingenzi nuko mumenye ko nta kibazo kigihari mu byukuri tudusoza urabanza ugira icyo umbwira kuri ibi bintu amafaranga yawe yari yarataraguhereza bitewe n'impamvu runaka yaguhaye yes umubaza bivuze ngo niba yemeye yawe hari nandi ashobora kuzemera atarayamwe ndeba nta muntu mbere y'umuvugizi uko yampamagaye njyewe ntekereza nkuko yabimbwiye Brazil agira akazi kenshi ko n'akazi ko kohereza amafaranga y'abandi wakiriye nako n'akazi kenshi ibintu njyewe muziho ibyo njye muziho ibyo njyewe muzi agira akazi kenshi kuburyo ariko none yakabonye ko kuzagushaka kumaze kuri kigali wowe na Brazil mushobora kuba mufite ikintu nge ntacyo dupfa ntitunazi none wowe rero nyumva ntitunakorana none wowe nyumva ariko njye mashaka abantu kugira ngo abone kuri ibyo bintu akorera zaburisha sibyo yego hanyuma ubundi nawe nkubaza ikibazo kuba njyewe se hano nakoreye ikiganiro kuba nicaye hano ntangariza isi yose nabumva ururimi rw'ikinyarwanda sibyo ku kibazo cyari hagati yanjye na Brazil cyarangiye ibindu gabi urumbaza bishingiye kuki turi no kubariza n'uwo mwanya mwicanye mu kiganiro ibyo rero ntago njyewe ndi buvuge ngo niba Brazil yanyishyuye ibyo yemera yarafite sibyo ariko ntago ndi hano kuvuga ngo buriya ngo narunaka ntago mbizi niba we yakozwe ku mutima akabona kandi bigahuza nuko nawe afite abonye ubushobozi bwo kumpamagara tugakemura ikibazo kiri hagati yanjye nawe ntago njyewe rero ndi bujye kwinjira ngo buriya ngo na ya peni na ngo ni ikimenyetso cy'uko yafite ntago mbizi kuko wikunze cyane kandi waramusabiraga waramukoreye ubuvugizi impamvu nepo buriya aha harimo ikindi kintu sibyo ntabwo ari uko Brazil akunda Theogene nta nubwo ari uko Theogene yerekanye ibimenyetso Brazil muri we afite ibyo yemera muri we kuko si njye umwemeza ntago ndi hano kwemeza Brazil ibyo atemera birashoboka ko amafaranga ya Penina yayafashe biranashoboka ko atayafashe cyangwa hakaba hari amasezerano bubwabo bagiranye ahubwo umwe muri bo akarya undi cyangwa undi se agashaka kwanika undi kuri uyu muhanda bisobanure muri ubu buryo wenda abantu bashobora kubibaza bati Theogene noneho avugiye Brazil kubera ko we ikibazo cye cyakemutse nanjye ndiye nangiye kubaza aha biratandukanye nk'abasesenguzi bafite amatwi bumva babyita guhabwa inzi ibyo aha hari ikintu dusipoze ko akenshi hari abanyamakuru hari abantu baza gukora ibiganiro kuri izi mbuga nkoranyambaga sibyo bumvikanye n'ababahamagaye turi kumvikana yego yego urugero ukampamagara uti Theo njyewe mfite veni zanjye sibyo yego ngwinuma ikiganiro sibyo kubanza ukabyishyurira hanyuma ibindi njyewe ndi bukore ni inyungu zanjye yego noneho wamenya ko hari ikintu baguhaye nka nepo nepo wenda Theogene akoranye ikiganiro na nepo menye ko nepo yakiriye miliyoni bitewe n'ibyo yamvuzeho
Then mu yandi magambo hagati yanjye na Nepo byabaye business. Yego. Kuko Nepo antumira hari ibyo yampaye. Mm. Noneho bibaye ngombwa ko Nepo avuga atariko nibishaka Theogene bamusohoye mu nzu. Mm. Hanyuma ushaka gufasha Theogene ace kuri nimero ya Nepo. Ibyo rero nibyo biri kuba. Buretse gatoya rero. Mm. Noneho Theogene ntiyanyuzwe n'ibihumbi 20. Nepo yamuhaye ahubwo yamenye ko Nepo yakiriye miliyoni. Eh. Then akaza ati Nepo yandiriye miliyoni. Ibyo nibyo byabayeho mwebwe. Wa a. Mhm. Ntago mbizi. Kandi nje ndi kugura urugero erga Nepo nje maze gukura. Maze gukura mwana. Maze gukura sibyo? Urumva? Ah ibi bintu mwadukanye byo kujya gukorera abantu buvugizi. Namenye ko harimo negotiation. Mhm. Nabimenyerega mukanya kashize ubumvuye ikinyinya ari umuntu umvuye kureba. Mhm. Hari umuntu umvuye gutabara ariko ngiye nta kamera ntajyanye. Urabizi ko wampamagaye nakubwana ngiye ndagera aho ngaho sahina. Sibyo? Ntabwo ngiye njyana kamera. Yego. Cyane ko yaravuye no muri gereza yafunguwe umusibejo. Nta mpamvu rero. Nta mpamvu. Urumva n'ukuvuga ngo abanyarwanda bahite banabyumva. Hari diru zateye. Sibyo Theogene nkakubwira ngo gende uryame mu buvumo wendi karama cyangwa se hano ibwira mvu sibyo cyangwa gende ujyana umwana umwita umuhanuzi noneho njewe ninza ndaza na kamera ariko twumvikane njewe ngiye kugwa ibihumbi byanje 50 hano kashe urumva Nepo niyo rero ndi hano kubwira abantu ngo bakizwe bajye bakizwa hari kindi nzira Su kuri kwinshi nkoresha. Narababwiye ngo nzemera nkuzire. Noneho hakurikiraho iki rero giteye gitya. Hanyuma uyu muntu ngiye niba mwishyuye 50 yanjye kashe. Ibyo ndi buvuge byose mu kiganiro. Nemerewe kuvuga ko umugabo yamutaye. Mumufashe. Nemerewe kuvuga ko yasohowe mu nzu. Mumufashe. Kandi ubufasha buranyura kuri Theogene. Yego. Urumva? Uri bubaki. So rero rutayisire nta mpanuka yakoze yego suko atayikora ni muzima afite umutekano mu gihugu cye ntiyantumye ariko nta kibazo afite so rero ngana ku musozo wa rutayisire hari ibintu bimaze kuba virusi muri iki gihugu cy'u Rwanda nifuza ko leta ibihagurukira ibishizemo imbaraga by'umwihariko ndasaba urwego rw'ubugenzacyaha RIB ndayisabye ndabizerega baratwumva nuko hari uburyo aragaheba guha ngo ubwejagure ariko igihe iyo kigeze barakuzira ntabwo ari uko barangaye atagira uvuga uti buriya se arashaka kwerekana ko baba batatwumva oya reka tubahwiture yego mu minsi ishize babitse Tewonzahare nzahuke yakoze impanuka yakaguru bura nta kintu kijya kinshika ako kanya baramubika Israel mbonye abantu bibike ko bamubitse kandi ariho ni muzimu yego nsabi dogita nsabi baramubika nabandi bagenda babika bafata umusaza Ezra Mpyisi mbere yuko apfa barabanza baramubika nyuma yaho birangira apfuye none hadutse umwuka wo kubika rutayisire aba bantu rero mubiteho nigeze nzahanerega ntimwigeze munyitaho nyamara igihe kizagera mu nyumva hari abantu bacishije nongere mbisubiremo bakorana n'imbaraga mbi za satani bafite amagambo batura None amagambo yabo batura mu kanwa kabo akagira ingaruka kubo bayatuyeho. Urumva neza. Harimo wa mupasteri wagaragaye acenyura dore imbogo. Bahere kuri uwo nguwo. Babahereho. Noneho hakaza abahanuzi nanone buririye ku makuru babonye ku mbuga nkoranyambaga bakabisetinga muri mind yabo bakabitondeka neza barangiza noneho bakaza bakabinyuza. Mu mwuka ngo Imana ibatumye cyangwa iberetse yego ibi bintu rero ni ibinyoma byambaye ubusa rero mu gihe cyose utangaje inkuru itabaye
kandi ukayitangariza mu Rwanda nta nubwo wemerewe kurara udashikirijwe ubutabera. Noneho bakabareka bagakomeza bakidegembya noneho bikagenda bikarushaho gufata indi ntera ngo ni inkuru zo gutwika ngo nakasa mutwe ni viyuzi bakeneye ibirayi gutukenera ibirayi byo kubika umuntu muzima udafite nicyo yabaye utari gutaka n'umutwe utarwaye na gripe udafite n'inkorora yego icyo kintu kiranababaje n'ukuri kose ni ibintu bibabaje noneho mwibuke ejo bundi ngaragara nsaba imbabazi ko natukanye nyirabayazana wo gutukana kwanjye ni niwe murongo bundi hari igiye kwihangana bikunanira ugashiduka watombotse sibyo yego ni gute ufata umuntu muzima ugatera kamera ukabika umuntu umuntu yapfuye mutabare runaka arapfuye kandi habe no gutokorwa rero ndasaba ribu rwose nanjye ndi umunyarwanda ukeneye kuvuga nanjye banyumve izi cano na benezo bashikirizwe urwego rw'ubugenza cyaharibu babikurikiranweho noneho bajye banasobanura wenda nkuriya muntu waje ahanura cyangwa ngo ari gutanga ubuhamya ko ngo yanyoye amaraso ari umwe mu banyoye amaraso ya nyakwigendera nge naramuhamagaye kuri telefone ndamuganira umuvandimwe nge mvuyeyo ndungurutseyo bundi utaragerayo ngo bakwambike iriya mpeta iri ikozwe mu buryo bubiri uyambare wumva uburyo bimera ura rero abantu benshi yo bidegembya hano bisanzura kuri izi mbuga nkoranyambaga baza bakivugira ibyo bashaka ndagira ngo mbamenyeshe ko hari abantu bari ahandi hantu baturije aho ngaho barimo bagororwa rero aba bantu bakeneye kujya kugororwa bakagaruka bafite umurongo w'ibyo bavuga yego Rutayisire yakoreye he impanuka ugatinyuka ugafata ifoto y'umuntu ukandikaho rip mu byukuri ubugamije iki abamukunda urabahabya yeah cyane sibyo cyane abamwumva bamushigikiye ubabikamo ikindi kintu ngo ese koko Rutayisire yapfuye none se yishwe nande ngo ubu tuvugana ngo Rutayisire mwakunze ngo ari mu maboko ataraye muri Kongo se muri Venezuela yafatiwe muri Uganda yafatiwe muri Kenya afungiwe he iyo ubwiye umuntu ngo ari mu maboko ataraye ntago iki kinyarwanda cyumvikana niba amaboko yamufashe ari amaboko y'igihugu cye akaba ari amaboko y'amanyarwanda kandi y'abanyarwanda ari mu maboko ye ntabwo ari mu maboko y'abanzi yego umuntu uri mu maboko ataraye ni umuntu wafatiwe mu gihugu kitari cye sibyo yes nibyo ubakakanya baje bakamfata ni urugero hari impamvu zifite ishingiro zatuma ari biza kumfata sibyo mfashwe n'abanyarwanda de ndi mu Rwanda ndi kugororerwa mu Rwanda by'umwihariko nanjye ndi umunyarwanda kandi hagati yanjye na ribu nta musemuzi turi bukenere sibyo yego already ndi mu maboko yanjye sibyo niyo nabura famiye ikayoberwaho ndi bajya kubaza kuri polisi no kuri ribu none se ubu bakwambuka bakajya muri Kongo akaba rero bajya kunshakira oya ariko mugiye mfatiwe muri Kongo narenze imbibi z'igihugu cyanjye ndi mu maboko atarayanjye iki kinyarwanda bazagihindura maboko atarayanjye ni amaboko y'abanzi banjye bafite uburenganzira bwo kunsinda hirya iyo igihugu cyanjye ntikizamenya irengero ryanjye n'umuryango ntumenye iyo naguye ariko niba mfatiwe hano i Kigali bitewe n'ibyaha byanjye cyangwa ibyo navuze biterekeranye bagafite aho banjyana ndi mu maboko yanjye hari umusemuzi si uri hagati yanjye na ribu ubona biterwa n'iki ni inzara abantu banze gukora inyungu bakayikura mu kubeshya mu kubeshya abantu ntabwo wakora ibintu byiza ukabona n'inyungu cyangwa se iyo nzara igashira aho bungukira nibo bahazi ariko nanone bakirengagiza ko bifite ingaruka yese ibi bintu ntibigize ibyaha tinyuka noneho
harakantu kagara rumaze kubona umuntu akaza ati Rutayisire yarapfuye undi akaza ati Rutayisire yarapfuye uzika ya majwi yabaye menshi Rutayisire atangira kugira ubwoba se ndicwa n'iki se nakoze iki se byagenze bite sibyo niho rero atangira gutwara imodoka ahuzagurika bitewe n'ibyo bamuvugaho n'ibyo yumvise byinshi bagakora kubona ko imodoka irenze umuhanda bakagira n'ibyo banamuteza yego Ujya kumva ngo runaka ngo bamuteje impano kandi nimwe mwirirwa mubiririmba mu byatuza akanwa kanya kandi akanwa kararema naho ibintu byaba bitariho bikabaho byanahuza na za mbaraga zanyu z'abakonikoni mwirirwa mujya gucirira ngo namwe muzazamura ama etage Kigali Kigali yabuzemo ama etage Imana nitanga ama etage cyane njewe nkunda gusura abarwayi kwa muganga sindabona umuntu ubyaye ngo umwana byayaza avukane n'igiceri cy'atanu ibintu byose ni iyo ushaka gutera imbere ukora cyane ushaka kwamamara mu mwuka usenga cyane rero nibagezaho icyakora icyo nsabye babakurikirane rwose yego cyane akakenshi ngi tujye gusoza ikiganiro hari nifuza ko abantu badukurikira n'icyo bakora mu kiganiro twatwagiranye uyu munsi rero ndashaka ko usobanurira cyane cyane kubahanuzi baza gutanga hano ubutumwa cyangwa se gutanga babicana imbere ya kamera bari nk'intumwa y'Imana cyangwa intumwa ya Yesu bitewe nawe n'imyemerere yawe hanyuma bakazakena yindi nyungu ijyanye cyane cyane y'ubushobozi cyangwa se amafaranga ku buryo bamwe na bamwe bashobora kuza bakagira ubutumwa batanga babeshya kugira ngo bakonvenke abantu barimwe babumvishe ko aho bari cyangwa se bafite umwuka urenze uwo abandi bantu bandi babonye bafite hari ibintu bitatu ndi bukivugeho icyo kintu icya mbere ndasaba ribu kwita ku banyamakuru bakoresha abana ibiganiro ugafata umwana ukamwicaza hariya ukamupakiramo ibyo agiye kuvuga warangiza kandi ukabishira ku mbuga nkoranyambaga ukabicuruza ibi bintu nabyo ni ikinyoma yego icyo ni kimwe cyakabiri hari umuntu utubona kuri screen wenda ari nko kuri tureba kuri televiziyo yego iwe mu rugo noneho akibaza tariko njewe nzamenyekana ryari noneho agashaka kumenyekana mbere yuko Imana imumenyekanisha kubera ko rero mwandika kuri YouTube yanyu ngo ufite igitekerezo cyangwa ubuhamya cyangwa ushaka kutuvugisha wahamagara kuri iyi nimero abantu benshi rero bamaze kumenya ko abanyarwanda bakunda ubuhanuzi ahubwo ntibakunda inama tubagira ahubwo bakunda ubuhanuzi noneho uyu muntu kugira ngo amenyekane ku muvuduko uri hejuru akaza yiyise umuhanuzi dusupoze ni nawe by the way niwe kaneme kankoresha ikinyarwanda kimwe kanemere ko uyu muntu ari umuhanuzi noneho uyu muntu aje ari mu mwuka aje yanaciye bugufi aje koko ari kuvugana n'Imana noneho ntakamenye ko YouTube ari kimwe mu bintu binamura abakozi b'Imana uko ushaka kumenyekana cyane ni kurushaho kwitabira buri munyamakuru wese uguhamagaye kuko ufite inzara n'inyota byo kumenyekana yego ariko wahishwe ingaruka zibibamo hagati yo kumenyekana no kuburetse kumenyekana harimo ibirometero uhishwe mo hagati urahahishwe sibyo abenshi rero basomye commentaire bura commentaire ndazikunda rero commentaire zibaga nta kinya abanyantege nke bacaho noneho rero niyo mpamvu uyu munsi bigoye gutandukanya umukozi w'Imana hari ikintu naraye niga giteye gitya yego urugendo TV arampamagaye ati nibishaka ngwino dukorane ikiganiro hari ibintu numva ashaka ko usobanurira abantu yego noneho wenda nta n'icumi ampaye sibyo yego nkoze ikiganiro kimwinjirije miliyoni n'urugero hani byo ndabona noneho Teogene akababazwa n'uko urugendo yaruhaye views ariko nirukanda kanyenyeri none agashakisha uburyo bwose ashaka gusenya ya cano ubwo bahite bakanguka ashaka gusenya ya cano oya barahari twamenyekanishije bigenda gutyo nk'ubu njewe message mfite itagira nabireba mu barokore nuko yago natitonda ashobora gufungwa yago
sindahura nawe habe ngo nzi ngo atahaye ariko natitonda ashobora gufungwa kandi mu bintu atazi rero nje nsigaye mpanura ariko nkanashaka n'umuti abakunzi bayago mu mwegere mu mugira inama ibintu bimutera kuvuga ibigambo biterekeranye abyihorere iyo ni insinzi yego kandi yige kubana n'abantu ari ukuntu hari daimoni yateye reka aka kantu nkavuge Théogène nkaza kuri zimbuga nkoranyambaga nkaza niyumva kubera ko nasengeye koroneri agakira nje nkibwira ko ni mfungwa nzahamagara koroneri iki kinyarwanda nkoresheje abantu bakihanganire kuba nziranye na minister runaka cyangwa se n'umunyamana na n'umudepute runaka nkaza hano kuri zimbuga ngo ubundi uzicyondi cyo n'ukuri kose ntacyo uri cyo muri iki gihugu uretse guca bugufi ukagendana n'amategeko igihugu kigenderaho yego ubundi nta kintu uri cyo sibyo burangiye we namaze kumenya ko umuntu ufite impano yo guca bugufi niwe munyabwenge nemera noneho rero aba bayago n'abandi nabande ntashaka kwinjiramo n'aba bose mubona ntabwo aba ari wenyine abafite burya umuntu yagize fondasiyo akamuhagararaho akumva ko kubaziranye na runaka bimuhesha uburenganzira bwo kwisanzura bwo kuvuga ibyo yumva ashaka yego hanyuma rero nsoreze ku cyanyuma cyaba bakozi b'Imana barimo batwebwe n'abandi ntago ngenja nge ngutunga rumwe izi ngizi zikureba zireba hano niba koko Imana igutumye yibaze ngo ibi bintu ndabivuga gute hanyuma ndabivugira hehe ese mbijyane mu itangazamakuru ese mbijyane mu isoko cyangwa mu muhanda ese ni kuri radio iguha umurongo wo kubivugiramo ejo udahanura nka Yohana wahagaze muri stade amahoro agahanura ko umugore mfite atari uwanjye bikarangira yisanzi wawa umutwe bakawukuraho ibyo ni byanditswe muri Bibiliya abwira Herode ngo umugore ufite si uwawe Herode se ntiyari abizi ko umugore atunze ataruwe none se byari ngombwa ko Yohana ajya kubitangaza muri stade noneho ku munsi mukuru wo kwibohora ego nyagasani ntabwo ari byo tugana ku musozo ni iyihe nama wagira cyangwa se ni irihe somo wakuye mu kuba wowe Théogène waramamaye abantu bakuzi ariko uyu munsi abantu bagufatamo hari isura wowe ufite ariko abandi bantu kandi indi sura bakwambika bagushyiramo bagufatamo ubwamare bwawe ni yengaruka bwakugize kwamamara kwa Théogène ubundi Imana nikubwira ngo nzakwamamaza ubwo nimvuganye n'abarokore uzayibaze ngo uzanyamamaza mu buhe buryo ushobora kwamamara mu buryo bwiza cyangwa bubi ntago jyewe navuga ngo ingaruka byangizeho nabanyambitse 80% isura itari yanjye none ikindi kandi nisanga mu mitego idakwiranye nanjye sibyo akaba ari nayo mpamvu nyine ingaruka zo ntago zabura urumva nko wari umfitiye icyizere ko nkijijwe uyu munsi akaba yarambonye ntukana cyangwa se yaranyumvise nkora iriya audio yigeze gutraininga ikintu nabonye nuko abantu batinda kubabarira noneho bagatinda no kumva ko umuntu yahinduka ikindi abantu bakagorwa no kumva ko umuntu yaba yarateshutse sibyo wenda urugero mbitse nubikomozaho aka kanya mubanzi asi yafite ntabwo ndimo ariko mubumvise iriya voice bavuze bate we twakubonye noneho byakubitira muri ya team twifitiye hano mu Rwanda yo gufana sibyo none se wenda de aka kantu Asia ntajya mu bihe by'abagore mu mezi y'abagore ntajyayo none se kucyajyayo nuko umubiri we ugikora ariko niba umuntu avuze ngo nyamara
ntabwo ari umuntu utacikwa wenda sinshaka no kubigarura nkagaruka nkavuga ngo sorry mumbabarire uwo nitiranije turiho tuganira namwitiranije namwibeshyeho mumbabarire none abantu bakagorwa no kubabarira uyu muntu ngo bumve ko yateshutse mubanzi Asia afite ntabwo ndimo sibyo uko nukuri kuzo uyu mutima wanje cyane ko nabigeze guhagurukiranya kwigendera mubagaragaye ndwana urugamba kandi jewe iyo nafite ibizibiti sinshobora naje nerekana umuntu waje avuga ngo bamubyaje ngo dore umwana wanyakwigendera kandi wari wamwishyuye ndamumenya nibihumbi bamuhaye ndabimenya nkora uburyo bwose bishoboka menya naho ata nasanze yoza abantu mu mutwe hano muri salon de coiffure aha mwibereshi ku munara ndamubwira nti bira bintu ati jewe mane jewe nari nchonje none wari ibintu dukora imana ikihorera mu buryo mwe mutazi hari uwaje nawe wakasa mutwe ati nibishaka Théogène yandongoreye mu gishanga arambwira ngo nina kurongora indwara urwaye ndavuga no no kabaye ariko nago nigeze nge mbigira birebire navuze ngo gira so yiturwa indi ibyo mukora mubikore muzi ko namwe nakunze kubwira abantu ngo ni wirukankana umugabo nkawe uzasiga imbaraga zizagusubiza inyuma mu gihe nawe azaba kwirukankanye unyirukankana saa moya ngahura nawe saa tanu hari abandi bari kukwirukankana then mu yandi magambo guhora nuko uwiteka ntimukihorere rero aba bantu muza ngo jeti wangu ibimpaye nijoro ngo ibimpaye mu gitondo ngo ubu buhanuzi ntibutinda tega amatwi ubyumve mujye mwitonda ntago Imana ihora ivuga gura ntabwo ari wo mushinga igira ikindi kandi nsoreze kuri iki kintu abantu kamuntu kegewe naramenyereye urumva umutima wanjye wamaze kwiyubaka umuhanuzi wese ushonje umuhanuzi ukennye umuhanuzi udafite akazi ataravukanye ubunyangamugayo kubeshyera Imana biramworohera uhamagara umuntu uti nsengera cyangwa akabwiriza atari ko yamara kukubwiriza mu iteraniro atari ko buriya nta nitike mfite atari ko buriya nubwo amaze kubabwiriza bagiye kunsohora mu nzu atayari ubuhamya ubuhanuzi wahanuye urabwangije umuhanuzi wese ukennye utaravukanye kuba ari inyangamugayo kubeshyera Imana biramworohera niyo mpamvu rero izi nduru z'abahanuzi muri kubona nta kindi kiri kubitera ni inzara n'ubukene n'ubukundamugayo si ubunyangamugayo ariko uwahamagawe na Kristo ari we umwihamagariye ya haleluya kandi afite ukuntu yamwubatse afite ibihamya yamuhaye rero mbonera yo kubabwira ngo iyo ubuhamya bwawe bwamaze kwangirika biragoye kubugarura mu bantu kugira ngo bongere bakwizere kereka uwiteka wenyine ni we ugusigariza ba bandi bakeya akanabategeka kugutunga then akabashyiramo umutima wo kugutunga rero iyo wasebye kugira ngo wongere ugirirwe icyizere umpamvu rero kuza hano wibohora jyewe ndarengana jyewe ndi umwere ibi ni ukumimbira iyo wataye ikuzo warataka nk'ubu nkanjye njyewe uyu mpemukiye ndakubabarira hari n'ubwo nkubabarira utangezeho kukugendana nkuzererana muri njyewe mba numva nta mwanya kuko ubutwaye supasa y'umuntu ufite icyo azamarira ubutwaye undi mwanya w'undi muntu w'ingenzi muri njyewe njyewe rero icyo ngukorera urakize ndakubabarira pe ariko icyizere nakugiriraga oya biba birangiriye aho kandi iyo nkubabari ntago nkwinjiza mu buzima bwanjye kandi kugira ngo ejo n'ejo bundi tutongera ubwo hagati yanjye nawe nciramo ibirometero nka 50